Nabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco ndagarutse hari hashize igihe kirekire ntaboneka kubera nagize ikibazo cy'uburwayi ndaremba mara iminsi hafi ibyumweru bibiri ntaboneka rero Imana yampaye imbaraga yaranangijije ubu ndi gutangira gukora nasubiye mu kazi kanjye k'umurimo wayo n'ibindi byose bisanzwe Imana rero umugisha ku bantu bagiye bansengera n'abanganirije n'abampaye inama n'abansuye mu gikari Imana ibahe umugisha reka mbere y'uko dutangira iby'umunsi reka dusenge Imana turagushimye turaguhimbaje kuko ari waduhamagaye ukadushyira muri uno murimo ni ibintu bikomeye Imana turagusabye rwose ngo ugaragare kuko tureka kudushikura ujyana ku maso yawe tukagumukira mu maso yawe tuzire mu izina rya Yesu Kristo rero nk'uko nabwiye maze igihe cy'ibyumweru hafi bibiri ndwaye hari igihe namaze nk'iminsi itatu nteguka no kurya byarananiye ariko Imana yagiye inkorera ibitangaza yarankijije nubwo bwose intege zitari zaza neza umuriro wari wandenze ufite ibintu byinshi cyane byatumye rero konsantarasiyo ihagarara bituma n'akazi ko kurya ibyo ngahagarika ibyo mu rugo byo biba bikomeye ariko nagerageje ibyo ntashoboye birananira n'ibyo mu kazi gasanzwe ibyo kwirwa kwirukanka ngo hirya no hino umuntu ashakisha ubuzima ariko rero Imana ishimwe cyane kuko yabanye nanjye itanditse yaramfashije kandi nishimiye abantu benshi bagiye banyandikira bambaza uko byagenze ndabizi ko mwashatse ikiganiro mukabibura ariko ubu noneho nagarutse kandi Imana izampa imbaraga zo kumya kuvuga ibyayo ijambo ry'Imana rivuga ngo ntituzapfa ahubwo tuzarama kugira ngo tuvuge gukomera k'Uwiteka Imana yacu natwe niko bizagenda ntabwo tuzareka kuvuga Yesu arinda agaruka tukimuvugira kuko ibyo tuvuga birahari rero nari mu gihe nari ndwaye Imana yari yampaye ubutumwa bwo kubwira abantu abanyarwanda muri rusange n'abandi ndivuze kuvuga nyuma Imana yampaye ubutumwa kubabwira yuko yahatanze umwana umwe w'umuhungu wo gusengeramo wo kwizereramo wo kugusaba wo kwinginga wo guhimbaza kubwira abanyarwanda ndi kubwira abanyarwanda kuko hari abandi bahungu bana b'abahungu mwagiye mwimika mu mitima yanyu Imana rero ntabwo yishimye yavuze yuko igomba kubabwira yuko mugomba guhinduka abanyarwanda mukareka ukwizera mu bandi bana b'abahungu mukizera muri Yesu Kristo intare y'umuryango wa Yuda kandi icyo mvuze mwacyumvise abana b'abahungu basengwa buri munsi murabazi basabwa buri munsi murabazi bitabazwa buri munsi murabazi ntabwo aribo Imana yatanze umwana w'umuhungu umwe cyane cyane ndabwira abantu bo mu itorero ry'Imana menye yuko Imana yatanze umwana w'umuhungu umwe wo kwizerera mu witwa Yesu Kristo intare y'umuryango wa Yuda igitangaza Imana ikomeye ni uwo nguwo twizereramo ni uwo dusaba ni uwo twinginga ni uwo dushyira hejuru ni uwo duhamya n'uwo dupfukamira Imana ibahe umugisha ku banyarwanda bo mu isi ibyo umwenda nari ngiye kujyana ntabwo mbirambuye cyane kugira ngo nirinde guca hirya no hino kuko ntabwo nateguye kandi ntabwo nshaka kugirana ikibazo n'abantu hari umwarimu wigishaga muri kaminuza wigishaga muri jurnalisme yigeze kubwira abantu ati iyo BBC impaye imbwire ko izampa interevi y'iminota itanu ngomba kumara byibura iminsi amasaha 12 nitegura ndeba mpitamo amagambo yo gukoresha kugira ngo ntaza kugirana ikibazo n'abantu umwarimu yarangishije cyane ntabwo nize muri jurnalisme ariko kubera ko nakunda guhana n'abanyeshuri bo batandukanye numvise ibyo yavuze mu barimo ubwenge bwinshi nanjye ibintu Imana yambwiye kuvuga mbivuze mu buryo bworoheje ariko uwumvise yumvise twahawe umwana w'umuhungu umwe gusa wo kwizereramo wo gusengeramo wo kubwira ibyacu wo gutakira wo kuririra wo guhamagara mu gihe duhuye n'akaga Imana ishimwe cyane Imana ibahe umugisha ikindi cya kabiri ndavuga kuri ADEPR ntabwo umaze iminsi ntayivuga mica hejuru ibintu byo muri kubona rwose bene data bari mu bagenzi bajya mu ijuru
ibintu muri kubona it's a big show, ni show ikomeye cyane, ni teatere yanditswe n'umugabo bita Satani, hari abakozi yo kugira ngo bayikine, hari abakina bahinga, hari n'abakina badahinga, hari n'abatazi ibyo barimo, ariko ni teatere iri gukinwa. Buriya nka Papa Sava, bakurikira Papa Sava, ntabwo buriya ibintu byo bubona abantu bavuga ntabwo bapfa kuvuga byose uko babonye, aba yarabyanditse, aba yabyanditse na bya bindi wa mugabo yigeze kuvuga, undi ndimba atavuga ngo hadashya se, buriya Papa Sava niwe wari wabyanditse. Na rero ibintu biri kuba, ibintu muri kubona, muri kurangara mukabirangariramo, noneho mugata igihe munavuga ngo Mana tabara itorero kandi ari n'idini, mufata igihe biriya it's a big show, buri muntu wese ari gukina mu mwanya we, ari gukina mu mwanya we kandi agakina ibyo agomba gukina, kandi Satani uri guhabwa icyubahiro muri biriya byose. Ubwo rero mureke kubikurikira, mureke kubikurikira, mwikurikire, mutumbire Yesu wenyine niwe wabanje kwizera, kandi abantu bari abagenzi bajya mu ijuru mumenye yuko igihe gisigaye ntabwo ari cyo gusengera amadini, ntabwo ari byo gusengera ibihugu, ntabwo ari byo gusengera amakominote, ntabwo ni icyo kwisengera kugira ngo tuzarangize urugendo neza, ni icyo kureba nimba mu nterezo zacu harimo amavuta. Hari ijambo mwene data umwe yanyoherereje ndwaye, bene data benshi bagiye banyandikira bakamuha amagambo yo kumfasha, sindi buze kubisubiramo cyane, kubisubiramo kuko ni benshi kandi Imana ibahe umugisha. Ariko mwene data umwe yanyoherereje ijambo ndwaye, ntabwo yari azi ko ndwaye, ariko mbaza se byagenze bite ko tutakikubona kuri YouTube, ntabwo tuziranye vraiment vis-à-vis, ntituziranye, ntabwo nina namubona n'ifoto ye, sinyibona kuri iyo tuganiriye, simbona amafoto ye, ariko yambwiye, yanyandikiye amagambo avuga ati buriya imaze kutwigisha ibintu by'ubuganura, na Imana yampaye imbaraga zo kubishakisha, ati ngasoma ati ngo kuri ntuze ku ibaruwa ya Yakobo, Yakobo ndasoma ngeze ku gice cya mbere umurongo wa 18 isanga ahantu yanditse ngo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura, haleluya, n'ibiremwa byayo. Yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo, ni muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 18. Yesu Kristo yatubyarishije ijambo ry'ukuri nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo. Ni Imana yatubyarishije ijambo ry'ukuri, ibicishije umwana wa Yesu Kristo nk'uko yabigambiriye kugira ngo tube nk'umuganura w'ibiremwa byayo. Abantu rero biyumva nk'umuganura, Imana ikomeze ibakomeze, kandi mureke kurangarira intambara zo muri Ukraine, intambara zo mu madini, ibintu byose muri kubona, mureke kubirangariramo, twitegure iminsi y'ibishura byawe, ushyire amavuta mu mperezo, utegereze Yesu Kristo kuko agiye kugaruka. Uyu munsi narinze kundi buvuga ibintu byinshi cyane, ariko Yesu Kristo agiye kugaruka. Kera nigeze kwandika indirimbo yitwa ngo byukura bagirane, sinzi niba hari abantu bayizi, ivuga ngo byuka urabagirane mugeni wa Yesu, byuka ambara umwambaro w'umurimbo mugeni wa Yesu, dore umukwe wabaraje, dore itumba rirashize imvura imaze gucika mu gihugu cy'iwanyu, umva amajwi y'intungura uvuta utunyoni, umva intungura nziza z'uburabyo bw'iwacu, zongera kwitina gukundi kandi n'igihugu cyawe ntikibitwirare, akugize inkungu akazi kandi n'igihugu cyawe kizitwa Deura. Iyo ndirimbo nayanditse ndi muri korali y'ahantu bita Inyarusiza witwa Narada, turayiririmba indirimbo ikintu cyanangaje, nigeze gutabukwe mu Mutara, ari umuntu wantumiye, twicaye mu kidara turi abantu batumiwe, tugiye twumva abantu b'iwabo w'umugeni baririmbye, korali y'iwabo w'umugeni iririmbye indirimbo, yaranshimishije, ariko nanone ndatekereza niba ari abantu kuki bafashe indirimbo nk'indirimbo y'ubukwe busanzwe mu misango y'ubukwe, ntabwo ari indirimbo y'umunsi, ni indirimbo ikomeye cyane, ni indirimbo yo mu misango y'ubukwe ubwo umugeni wa Kristo na Kristo, ni indirimbo iri kwibutsa abageni, umugeni wa Kristo kubyuka no kurabagirana, mu gihe intambara zigose isi,
mu gihe abantu bafite ubwoba mu gihe turi mu makuba tugoswe hari inzara hari ubukene hari indwara z'ibyorezo ni igihe wowe mugeni wa Kristo cyo kubyuka no kurabagirana kuko Yesu Kristo umukwe wawe araje ni igihe cyo kumenya yuko itumba rishize n'imvura imaze gucika mu gihugu cy'iwacu amajwi y'intungura tugomba kuyumva gutangira kuyumva no kwihumuriza uburabyo bw'iwacu ko kureba isi nk'abayibamo bagomba kwirambamo turebe isi nk'abayivamo twambare dukwete inkweto dushyira amavuta mu mperezo ducana amatabaza turinde gucya mwene data rero shuti witegura kwinjira mu muganura kora uko ushoboye kose ukure vuba ube mwiri vuba ube imbuto nziza igiye gutangwa nk'umuganura ibindi biremwa byose nk'uko mwene data yanyereje uyu murongo kandi aho ukuye kuri cya cyigisho na kina bigisha cy'imiganura mana ibaho umugisha ibyo nagomba kunari mbajyaniyemo umwenda ndabivuze ntabwo ndi butinde gusa maze kubona yuko maze ntangiye gufata agatege narasohotse nafata imodoka ndagenda ngenda ngeze ahantu ngira ngo ngiye kureba ibintu byinshi cyane urabona ko hari amashopu menshi bari barabuje abantu kwinjira bitewe na covid n'abadafite atarakingiwe ubwo nagiye guhakikisha ibintu byose ko numva bari kumbwira ko ari ukuri ndagenda ninjira ahantu hose bajyaga bambuza kwinjira nkinjya ninjira nseka nyine byansekeje cyane ariko nkumva ndumiwe ariko murabizi ko twabibabwiye ko byari ibintu byo kudutera ubwoba kandi uko babikoraga kwari ukugira ngo buri wese ufite ubwoba nyine ahite yiruka ariko imana yaduhaye agahenge imana ishimwe cyane ubu ngubu nta kibazo gihari icyo nashaka kubabwira rero si icyo ngicyo icyo nashaka kubabwira ni uko nageze ahantu hamwe mbona imodoka ahantu muri santire dasha mpita mparika ntangira kwitegereza ibintu byabiriho ni ikimodoka cy'ikivani kinini ndangije ndagifotora abantu babonye mbishyira kuri WhatsApp bagira ngo ni ibintu na downloadinze cyangwa n'umuntu wabinyoherereje ni igihe ubwanjye nabyifotoreye imodoka ngiyi ni igihe ubwanjye nayifotoreye na telefone yanjye mureba ibyanditseho hano handitseho ngo dite wi en 2035 pour un monde sans argent et sans travail say yes in 2035 for a world without money and work uvuga yego cyangwa se ikiriza ku isi emera kwinjira mu isi muri 2035 isi aho tutazongera gukoresha amafaranga kandi tutazongera no gukora tuzabaho tudakora nagira ngo mbabwire ngo idini rimwe ryaraje ibi byose ubona mu hano ni amatopiki atandukanye azagenda babwirisha babigisha ku bantu kandi ni idini ry'abadayimoni rizagera naho ngaho mu Rwanda nako ryarahageze murabizi ko ryahageze sinirwa mvuga abariyoboye nubwo bataratangira kwerura ngo bavuge ibintu nk'uko biri ariko dore ibyo bazajya bababwira ngibi bazababwira urukundo ahangaha ni urukundo ko tugomba kubaho twibereye mu rukundo tudakora bazababwira ibintu byinshi cyane wenda ndibuze kugaruka kuri aka kantu kitwa Elohim Embassy Pwe Orgen abantu batekereza ko Elohim ari imana gusa mwivane mu bitekerezo byanyu Elohim bisobanura ibimanuka Elohim bisobanura imanuka abantu abapasiteri benshi utamenya ibyo baba bari gusenga bakunda kumva bakoresha aya magambo ya Elohim ni ijambo riva muri kabare jifu ariko no muri bibiliya birimo ariko iyo usanze babyanditse mu bwinshi nka kuriya bisobanura ibimanuka hano rero iyi ntuze iyi minisiteri
ministeri ngo na ambasade ambasade bimanuka point org ambasade bimanuka ku isi yose bazayiba iri kugenda ishingwa hano yarahageze ari kuyikorera publicite naho mu Rwanda izahagera nahandi henshi ku isi zahagera ibintu byose mwajyaga mubona mukibaza aho bituruka inyenyeri murayizi ntabwo nirwa mvuga ahantu iri murabizi ko iri mu bayahudi inyenyeri iranga bavuga babeshya ko ari inyenyeri ya Salomo ikirango cya Salomo cyangwa se inyenyeri ya Dawidi murayizi murareba hano murabona ibigentuze ibigenda bya bindi bita ibigendajuru bitwara ngo les extraterrestres twagiye tubabwira inshuro nyinshi cyane ko iyo bavuze extraterrestres ari uburyo bwo gutsinda abadayimoni ko ari ukuvuga ngo ni abadayimoni baba bashaka kuvuga aba rero Elohim Embassy nagiye kureba ibyayo kuri internet namwe mujye kureba ibyayo kuri internet bavuga ngo aba extraterrestres tugomba gutangira kwitoza kubana nabo kuko bageze hagati muri twebwe tugomba kwiga kubana nabo tugomba kwiga kuvugana nabo tugomba regeze extraterrestres bavuga nintuze n'abadayimoni tugomba kwiga kuvugana n'abadayimoni no kubana nabo ibi bintu ndi kubabwira ni ibintu bikomeye cyane sinzi nimba amaso Imana yampaye yatandukanye n'amaso yahaye abandi bantu kuko hari umuntu ushobora kugera kuri iyi modoka aho ati sinini iki agahita yikira akigendera ajya kubona akabona umuntu nkanjye nje mfite amafoto y'ibintu nafotoye nitegereze aka buri inscription uze guhagarika buri inscription uze kureba ibintu uze kujya kuri internet rero ibintu bari kuvuga hari ikintu nshaka kubereka izi ni nyine bya bigendeje bita ovni bya bindi bavuga ngo bitwara les extraterrestres n'abadayimoni ubundi n'abadayimoni twamaje kwinjira mu isi y'abadayimoni n'idini rimwe rizayoborwa n'abadayimoni na evangeli y'abadayimoni ivuga urukundo gusa itavuga amaraso ya Yesu itavuga ijambo ry'Yesu itavuga gukiranuka kwihana ibyaha itavuga ibiki ivuga ngo tugiye kwinjira mu isi aha tumeze nko mu ijuru tugiye gukora ikintu kimeze nk'ijuru tuzaba tudakora hari umudogiteri twa Daniel ngo kereka nimba bashaka bazahomera inda zacu ariko ko bazazihomera murakuzi ko bazazihomera murakuzi murakuzi murabizi byamaze uko amazi n'isi bazihomera azazihomera da azazihomera hasigare inkeya zikorerwa n'abantu n'amarobo bagiye babaha ibintu byinshi ntari buze gusubiramo ntabwo nongeye gusubiramo bya bintu navuga ubushize bwinshi ariko ndashaka kwereka nk'ahangaha banditse ngo we created you in our image and we offer you the same religion as the one we have we created you in our image and we offer you the same religion as the one we have n'abadayimoni bari kuvuga ahangaha n'abadayimoni bari kuvuga ngo ubu noneho twakuremye mu ishusho yacu kandi twaguhaye idini rimwe ryacu natwe tugira twakuremye mu ishusho ryacu kandi twaguhaye idini rimwe ryacu natwe tugira our religion is science idini ryacu ni ugusenga dusenga science and science is love kandi science ni urukundo and pleasure is science kandi ubyishimo nabyo ni ubumenyi and pleasure is love ni ibintu byabyita ngo iki mu buryo bwo gutekereza byita intuze pensance ikirere kugira ngo bagutune mu bwonko bagucange mu bitekerezo bakuvangavange ntumenye n'ibyo bavuze mbere y'ibi reba witegereze ntabwo ndi bufate umwanya wo kubyinjiramo dore mbonye ka kantu rero the Elohim are not God there is no God the Elohim are human being like us ubwo mwabirebye mwitegereje utu twenscription twose turi hano utu twenscription twose turi hano ntabwo ntiwabona umwanya wo kubijyamo ngo birangize ntabwo wabona umwanya wo kubijyamo ngo birangize ariko nabashyiriyeho kugira ngo muzajye mukore ntuze mujye muhagarika
murebe utuntu ibintu byose information bagiye bashyira kuri iyo modoka kandi siyo yonyine ubuziri mu migi hose bagiye bazishyira bashyize mu migi hose bahamagarira abantu isi dusohoyemo niyo guhitamo urahitamo gukurikira abadayimoni ukumva ukwinjira mu ntuze mu idini rimwe bakakwigisha biriya ibintu byose bakakubeshya ko bagiye kuguha ijuru ijuru ryo kuba udakora muri 35 ijuru ryo kubaho udakoresha amafaranga urahitamo cyangwa guhitamo Kristo ntabwo ndi butinde kuri iki kintu Imana yo mu ijuru ibahe umugisha nabwiye uko narimaze igihe ndwaye ntabwo najya mu bintu byinshi ariko ndagenda mbafungura Yesu Kristo agiye kugaruka bene data Yesu Kristo agiye kugaruka indi foto ni mwereke ni iyingiyi nitegereze neza handitseho ngo a tsar is born 100 years after the Russian Revolution, the Tsar is born. 100 years after the Russian Revolution, the Tsar is born. Iyi foto bayiproduje muri The Economist. The Economist ni ya The Rothschild. The Rothschild murabaza bari bari muri ya miryango 13 ya Satani iteguriza Satani n'umuhungu we Antikristo. Aba bantu rero nkunda kubajyaho cyane kureba ibintu bari gukora kuko ni abantu bazi aho isi igeze bararwana niyo bawushije nk'uko bawushije mu bihe byashize mashaka gushyiraho umuperezida muri Amerika bikanga noneho bakaba barashoboye gushyiraho umuperezida bashaka gushyiraho niyo bawushije ariko bazi yuko bagomba gukora uko bashoboye kose bakiratura kuko bazi ko bafite igihe gitoya ibintu babyanditse muri 2016 c'est pour vous dire que ni ukugira ngo mbabwire yuko intambara iri kuba mu muntu uze muri Ukraine ntabwo ari intambara yabyidumbukije ni intambara bateguye ni intambara bateguye n'uriya muntu uyoboye Ukraine baramuteguye abantu barabizi yuko yabanje gukina comedy yitwa The Servant of People bivuga ngo The Servant of People ni ukuvuga ngo ni umugaragu w'abaturage arangije ahita atangiza muvuma nyuma yitwa the servant of people arangije abaperezida arangije ubu ngubu niwe chef d'orchestre ibiri kubera muri ntuze muri kiriya gihugu cye ibiri kuba ntabwo ari ibintu byatunguye abantu b'abayiminati ntabwo ari ibintu byatunguye isi y'umwijima barabiteguye nagira ngo mbabwire ngo ubyutse mu gitondo ngiye gutanga urugero ku muperezida yenda tuvuge umuperezida wa Tour Democratique Manuhera tuvuge ndanga kujya ntanga ibihugu by'iwacu kuko sinshaka kujya ninjira mu bibazo n'abantu nka Kenya ubundi bakajya kubona bakabona Uhuru Kenyatta yenda nko mu kinyamakuru kimwe kimwe Bwongereza bamushushanyije gutya bamugereranya n'umwami wa kera bakamuha ibintu byose ku ntugu ze nk'abamuhaye amahoro bakamuha imbunda ziteretse ku ntugu ze n'ibiki byose bakamugereranya na Tsari ni umuntu ufite ubwenge namwe mufite ubwenge murabyumva ko ntago babimwifuriza neza ntago bamwifuriza neza kuko murabizi ko aba bahungu bakoze revolusiyo mu Burusiya birukana Tsari bakoresheje intambara ya mbere y'isi yose burya abantu batari babizi intambara ya mbere y'isi yose yari yo gukuraho ubwami bw'abatsari barangije bavaho nyine noneho haza bakora bavuga ko ngo nyuma y'imyaka 100 Burusiya yamaze kuba revolusiyo another tsar is born nguyu kuntuguze hano hari kuntuguze handi hajya amapita gisirikare n'imbundi ikomeye n'umusirikare ukomeye hano uyu muntu uri hano nawe ni umuntu ufite intuze ufite n'akabageti ko kuyobora isi ibintu byose murabibona byose murabibona ibintu byerekanaga yuko ariwe target ikomeye cyane kuri uyu munde n'umwijima nubwo nawe wayirimo ariko ikintu dushatse kuvuga ni iki ntimugire ubwoba ntimurangare ku bintu biri kuba muri Ukraine ni ibintu byapanzwe byo muri monde satanike ni ibintu
baza bateguye bashaka kurwanya umuntu kandi si ubwa mbere Satani atsinzwe yangaje urugamba nubwo ntarwanira uyu muntu nubwo ntari avoka di diable ariko Bibiliya ikivuga iravuga ngo uyu nguyu hamwe n'undi mugabo bita Rohwa Dinoro Bibiliya mwita ngo n'umwami wa Ashuri hamwe n'undi mugabo bita Rohwa Diside uzayobora uzayoboye Egiputa mu bihe bya nyuma ni inkoni z'Imana eshatu inkoni z'Imana eshatu muzasome muri Daniyeli ubu nongeye gusoma igitabo cya Daniyeli ni inkoni z'Imana eshatu izakoresha igakubita igakubita Abisirayeli kuko Abisirayeli ni ubwoko butagonda ijosi bagomba kumenya yuko Yesu Kristo ari umwami n'umukiza wabo bagomba kumenya ko ari we Mesiya bakareka kumutuka bakareka kumuvuma bakareka kuvuma bamwizera bagomba Imana igomba kubahonda kugeza igihe bavuze ngo hahirwa uje mu izina ry'Imana yacu bakamwemera ngo bakamuririra niko birivuga inkuririra umwana w'imfura Imana rero izabahondisha si bo bonyine isi yose ifite igihe ibihano bikomeye Imana izayihana kandi izakoresha inkoni eshatu harimo inkoni indi harimo n'izindi inkoni eshatu muzasome muri Daniyeli ebyiri muzasome muri Daniyeli igitangaje kinakomeye ni uko nimara kuzikubitisha isi imaze kuyihonda rwose yinogeje yishyize ku murongo za nkoni nazo zazivunagura ijugunye mu ijuru sinzi nimba mu minsi mvuze muri ino minsi mfite intege nke ntabwo ndi butinde mu bintu byinshi ntabwo ndi butinde mu bintu byinshi ariko nk'uko nababwiye ibintu biri kuba ku isi ntihakagire n'ikintu kimwe kibatungura mujye mumbabarira iyo ndi kuvuga kuri ibi bintu by'amantuze ntabwo reka no kubyukira mu bintu bitaza kuba birenge Imana rero bahumugisha Imana bahumugisha reka dukore rikapu bwa mbere Banyarwanda mwaha mwana w'umuhungu umwe gusa Yesu Kristo nyine umuryango wa Yuda kandi niwe wanesheje niwe twiziriramo niwe turirimba niwe dushyira hejuru niwe duhimbaza niwe dusaba niwe tubwira byose byacu icya kabiri ba Pantekote bo muri ADPR hamwe ba Pantekote ngo mwishyira ko ari mwe murusha abandi gukizwa oya ntabwo turusha abandi gukizwa ariko twebwe iwacu hari umugeni wa Kristo muri Yari hari umugeni wa Kristo muri Katolika hari umugeni wa Kristo muri Ntuza hari umugeni wa Kristo ariko burya sadepa ça fait du nombre statistiquement nyine buriho satani agenda atagitinga nawe ni umuhanga cyane ubwo rero nagira ngo mbwire abageni ba kristo bari muri ADPR mureke kurangaruzwa na Big Show cyangwa se script yabaye deja written na satani yanditswe na satani ikaba iri gukinwa n'abakozi ya abakristo bamwe barahinga ntibahinga kugira ngo murangare mushyire amavuta mu mperezo mubyuke murabagirane haleluya haleluya mubyuke murabagirane mushyire amavuta mu mperezo mucane itabaza ryanyu ryaka amatabaza yanyu mureke kurangara ubushize mwabonye yuko hari n'igihe twajya abantu bajyaga ku misozi bagahirika amabuye kandi kuko byarakoze ariko ubu noneho sinabwiye abantu ngo mujye guhirika amabuye nta kintu abantu umuntu wizera Yesu Kristo uri mu muganura uri umwambasaderi wa Yesu Kristo ku isi muri ino minsi ni ugufunga ibikapu mufunge ibinuze mwambare neza mushyire mukwete inkweto ubutumwa bwiza mufate amavuta mufate amatabaza yanyu muyatse kandi mutungire Yesu Kristo nyiri n'ibanze byo kwizera no kurangara ku bintu biri gukorwa kubera ko ni mubijyamo ni wowe mugambi wa Satani bizatuma mutakara ntimuzamenya Yesu Kristo igihe azagarukiye gutwara itorero kandi Kristo kuko azaza kuzamura umuganura Imana rero bamugisha mumbabarire ubutaha tugategura ibintu neza nk'uko twabibateguje tutajya fata dutege kandi Imana iha umugisha abantu bagiye bansengera dukwiye kumusengera n'ubundi ntirembane imbaraga
Imana iha umugisha ikadusenga. Imana turagushimye, turaguhimbaje, tugushimiye ko Imana yumva uyoboye kino kiganiro. Uko byagenda kose ukwiye kwigisha abantu, ukababwira byinshi tutabashije kubabwira. Mu izina rya Yesu Kristo, amen.